ya agafilime kacu ko gatangiye barakwereka rero afande wacu ko akora ibyo akora. Hari uwazanye ingorofani ayiparika inyuma ye. Ako kanya rero afande atangira gupakurura imifuka y'umuceri. Kumbe uko yapakurura ikigira hehe mu ngorofani iri hano. Afande we azingiri kujya hasi. Wana afande uko apakurura ikigira hano ndani. Cyariri cyacu nicyo kiri kumukora ubucuyi. Urave kubiye imyaka rero sasa. Ngabo afande yarapakuriye rero ngo uzave kubiye duniya. Afande uko apakurura rero mwagacwa mwe. Wana n'amakarita arapakurura ngo uzaze urebe. Ako kanya kino nta kindi cyakoze cyahise gifata ingorofani gihita kikarenga muri buno buryo rero sasa nuko kimanuka. Ngabo urave kubiyi duniya rero sasa agafilimi kacu bakise The Rice Hijack. Araka basi cyaramanutse guzaza urebe cyariri cyacu. Wana uko kimanuka cyitonze rwose barakwereka darotere kote. Afande gakorere wacu yaragiye mu kazi. Wana yaragiye mu kazi kiwe rwose ameze neza cyane. Kumbe kino ko cyakaze rero mu gukata cyapfubiranye na afande gakorere wacu. Ngabo afande gakorera arakitegereza uyu mugingara kumera fonde cyacinye inkoro kiramusuhuza shahu kiza ubwenge kubi. Gakorere wacu yarikomereje yitonze. Afande nakukongereho kino kita kikarenga muri buno buryo kiragenda rwose kandi kihuta. Afande gakorere wacu nawe arazamuka. Ukurikira unareba akantu ku kandi atagira kaza kugucika nyamuneka. Wana yarazamukaga kumbe uko yakazamutse rero afande wacu yarashuje gupakurura. Ako kanya yitaza anakujya kumbe uko yazaga barakwereka mpame wacu. Mpame uko yazaga kumbi afande yaramubwiye ati rwose umva sha mpame zanira ibintu ziza inyuma y'imodoka sha. Aya basi mama aza kureba ibintu biri inyuma y'imodoka. Mpame wacu rero kwitegereza hasi yasanze nta kintu na kimwe gihari. Wana ahita agaruka abwira afande ati rwose samahana afande ko nta kintu ndi kubona hano. Wana umva mwana windushye zana ibyo bintu ushyizeho ngaho. Kumbi babijyanye twe twabyiboneye. Araka basi mama aramubwira ati rwose nta kintu kibereye hano. Afande wacu aza kureba neza koko nibyo mama ari kuvuga ari byo. Maze afande wacu kureba neza yarikanze amayi nka data. Imifuka y'umuceri nari kizani giye mwo gacwa mwe we. Afande gitangira kumurengera humufana imifuka nari kizano kweri yisijya. Afande wacu nabyumva kumbuka atabyumva ubitwaye do. Wana dere nguye aho iri kwiruka nka kibuno mamaguru yigize transporta ku gufu. Kumbe barakwereka gakorere wacu yarazaga. Afande gakorere mu kuza sanga bano byaba canganyikishije. Wana araza abwira afande nose byagenze gute afa sinzi umuginga shaho ntwariye umuceri narishyize hano. Ngabo kumbe gakorere wacu hari cyo yatekereje yibuka umuginga bahuriye aho hepfo. Wana ngabo rero sasa niko hari umuginga duhuriye hano hepfo ufite ingorofani uri kwirukanka cyane. Ngwino tujye kumureba ubu ntabwo aragera kure. Aya basi abafande bacu bahise bacapa mu bamanuka rero sasa. Ubyibuke neza ko aba bombi bakoranye n'ikosi rya komando nuko bamanutse bacapa mu gacwa baraza barakata ariko sinzi. Wana uko bakaje rero sasa bitegereje imbere yabo. Ngabo ibi ni biki banyarwanda barebye umuntu baramubura umuginga cikiye mwo gatwa mwe we. Byarabacanza abafande bacu ntago babyumva neza. Ukurikira unareba akantu ku kandi umuginga dore duhuriye hano ariko anayisajya niho nazi. Abafande bacu batangira gushakishiriza impande n'impande. Abafande bacu rwose baranatambikamo gake gake bitonze kugira ngo barebe ko bamubona gusa sinzi. Ngabo abafande rwose cyabaregeyeho umufana afande wacu yifata mu mayunguyungu. None se ubu turabigenza gute ja? Abafande bacu baragarutse barudinze nyuma. Kigaragara rwose ntago babyumva neza ariko se koko muhuriye hano duhuriye hano rwose agenda umugingo ntabwo babyumva neza. Abafande bacu bafashemo ka pose gusa nta kintu cyo gukora bari bafite usibye kuhita bizamukira. Nuko bazamutse bo bari baje kureba bamubuze. Ukurikira unarebe neza cyane baje birukanka ariko sinzi bajya gushakira muri karitsiye ariko dukoresha imodoka sha. Baraza binjira mu kankari bihuta cyane. Wana barihuta fast imodoka bayikubita marishariyeri. Nta gutinda rero sasa barakwereka ku rundi ruhande
uwibye umuceri wa fande dore nguye hari kwirukanka nawo gatwa we wanakumbi Rudomoro wacu ku rundi ruhande ari ku gatelefone. Rudomoro wacu hari uwo yabonye gaburiro. Sasa iki cyaraje rero sasa gita giparika ibyo giparika wana gita kiza gukora umukamuro hano ku ruhande. Umuginga se uriya mucerira uwawe umukiza sha Rudomoro wacu nuko yayisavayo nk'aba ninja. Yavuyeyo buninja kumbi kino kiri gukamura ukurikira unareba akantu ku kandi. Rudomoro wacu we nuko yazaga yigize ninja kondoru. Wana ukurikira unareba akantu ku kandi. Maze Rudomoro wacu araza yihuta fasta ahita afata iyi ngorofani ahita yicanaho kino nticyabimenya kiguma mu mandazi. Uyu nguyu yarakarenga wo gacwa we iki gikomeza gukamura. Wana uko gikamura Rudomoro wacu ingorofani ari kuyirengana. Ingorofani iriho imifuka y'umuceri. Muri ubwo buryo nukamanuka kumbi kino cyari gishoje. Ndashoje umva ko inyanza bogeza. Kiritunganya neza kumbi kirebye imbere yacyo gisanga ingorofani yacyo yajyanwe. Ibi ni ibiki ndarota cyangwa kikanzemo. Wana ingorofani yanjye ko iri hano hisi ijya he Banyarwanda. Niko ntabwo kibyumva neza kumbi uko kitabyumva neza. Utwaye ingorofani w'urugendo rurakomeje wo gacwa we. Iki ngiki cyo hano gikomeza kugenda gishakisha rwose. Ntago mbyumva, ntago nabyemera. Cyatangiye kutabyemera rero sasa ko kitabyemera abafande bacu do bari kumanuka hano karitsiye zo nizo imihanda yo nuko ibimeze. Wana gabo rero sasa baraje nta gutinda imodoka bayiparika hano. Ako kanya bahita basohoka mu modoka kandi bitonze. Gusa ntago bari kubyumva neza umuntu yibye afande umuceri wiwe. Baraza ahantu hose baza bitonze barahiga ahantu hose barahiba. Wana umufande wacu rwose uko batabyumva neza ni nako bakwereka cya kindi cy'iby'umuceri dore kiri kumanuka kitonze. Ukurikira unareba akantu ku kandi bafande rero bahise baza hano kunywa ka soda. Reka twicareho gato sha tunywe ka soda. Umva sha ngwino tukubwire sha tuzanire ka soda sha kandi tibuka sha. Babwiye Gabi Innocent wacu ahita ajya kubazanira ka soda sha. Ngavo Gabi Innocent nawe nta gutinda aracapisha fasta yahise abazanira soda. Nimwakira abafande banjye arabahereza. Abafande rero nta kindi bakoze batangiye kunywa ka soda kugira ngo ibintu bigende neza. Kumva uko banywa ka soda hari icyakase hano nk'igifite perime y'ingorofani kibaparika imbere. Kumva uko giparika imbere. Wana ako kanya cyahamagaye Gabi Innocent ngwino nkurabure man izi ni bora kira zingururume kashi. Kumva uko kimubwira ibyo byose abafande bacu barongoreranye do afa. Iyi ni ya ngorofani nakubwiye twahuye cyagihe ufitwe n'umuginga. Okay sawa rero. Aba rero barapakura ibyo bapakurura bitonze nta gutinda. Barakwereka rero iki bari bagiye kucyishyura. Gabi Innocent wacu aragihereza. Oya mpa amafaranga yuzuye bana. Uraza kugaruka ndaguha yuzuye mwana w'ingora. Ati siko bimeze shidagani wowe. Arakabasi barayagihaye kirayemera. Ako kanya rero kino kigiye kugenda. Wana afande wacu yarakidatse vibaya sana. Mwebwe sha mukagenda sha nasoni sha. Niko ibi ubikuye he sha rwose ni ibyanjye we ubikuye wa muginga we. Ngabo rero sasa imiripiri itangira kuvuza ubuhuha. Afande nta burage mubari we mufata. Umva Gabi Innocent wacu nawe rero sasa yatangiye gushinja mugenzi we. Kandi ko Kagaba wacu nta kinabiziho. Abaginga rero barabatambikanye muri buno buryo. Ari naka gafilimi kacu kagera ku musozo wako. Mbabwira ngo mwirinde kwiba, ikindi mwirinde kugura ibyibano cyangwa ibintu mutazi aho byaturutse. Wana ndabakunda rero Imana ibandebera icyoroshye. Caho